noneho mbaho nkubwiza ukuri nibwo mise nemera ko indaya nta mutima zigira pe mama ya Mungu ziba narakikugurishije uri indaya nturi indaya uri indaya cyangwa nakuda Linda yakuyeho oya kamubaze nawe uri umugore cyangwa uri umugabo akosisha umva nk'ibintu bumbaza urabona ko nge nari umugabo nyamugabo oya subiza urabona uri umugore cyangwa uri umugabo kubera ko iryo bere ryawe kuri wowe ho rwose naremeye ndavuga ni kuri Noeline hari no wa mwana wundi bingoni wa wundi bamwishanga ndakubaza ngo wowe nk'umugabo ntabwo wizeye ku bubasha bwawe n'ubushobozi bwawe nakubwiye ngo nta aho ngaho ho naremeye twe tukuzi imbere ntabwo wagiraga akabuno kangana gutyo wajye gukoresha akabuno kubera kugira ngo n'ubundi bajye bagweza rode z'amazi ntabwo munzi ngira akabuno kangana gutya se n'ibyaro utanze igihe ntagira ikibuno ntabwo cyangana gutyo akunze kuba gikoresheje ngaho rero uzana amafoto nta kibuno mfite uzane naho mfite ikibuno turebe ko ubikomparinga wese tukuzi ufite umurwa zana ifoto nta kibuno mfite nawe ufite ikibuno turebe amakuru yawe bimeze biti ariko nawe ushobora uragenda ukitotobeka walayi ntiwagiye kwa Komayi abonye afite uruhu rubi Komayi Noeline avuga ni papa we ni umuntu wanjye cyane nigeze kujya kumusura ahantu bita Intunga kuko ngewe nize ahantu bita Igahengeri ubwo Isimbi Noeline yaratangiye kugenda azamuka mu bijyanye no kuba yabyaza umusaruro akabuno ke ndetse n'igitsina cye ndagenda njya kumusura nshaka kuganira n'umusaza turanaganira cyane umusaza mwiza cyane umusaza w'Ibogari twaraganiriye mu buryo bushimishije cyane Isimbi Noeline aza kurakara ngo naganire na viyewe n'ibiki byose gusura arakazwaga niki by the way ntabwo ari ntabwo ari wowe narakare cyangwa nura wundi wagiyeyo mbere njye narakariye wenyine niwe dufitanye beef nose nyefitanye beef nawe n'umuntu wanjye nari muzi nagiye kumusura nyine bisanzwe nuko nyine warakoze ndagira ngo noneho ngewe dukora ikiganiro cya nyacyo ariko ni zero mistake ikosa rito ni ukuvuga ngo harabahiye siko bimeze umbabarire ntabwo nza kuza gukoresha ijambo ngo porono nanza kuvuga mu cyongereza kugira ngo bataza kudukura kuri live urumva no kuvuga nyine ndabivuga nyine bivuga nabi kugira ngo ntibadukure kuri live batuvuga ngo nibyo turimo turigisha sibyo ubwo no kubyita porono cyangwa se wenda cyangwa se filime z'urukozasoni so kubera iki ikibazo cya mbere cy'amatsiko mfite nkunda kugira kubera iki abantu mukina filime z'urukozasoni akenshi na kenshi mukunda kugira utu account twinshi cyane buri muntu ukobwa wese most of like abakobwa bose bakora like boro ya OF ntabwo tubizi dusobanurire nutubwira amaterme tekinike ntabwo turi bimenye kanzana akarugo kumwe only fans okay nyine niyo technique so ugomba kugira ama accounts menshi kubera ko ugomba kuducinga market runaka nuvuga ngo content consuming nizo Instagram ipushing nyine batabona ko ari ibyo uri gukunda so bapushinga nawe content zawe kuri abo bantu niyo mpamvu nayo ndimo ndasara abanyarwanda babwira ati ntibakajye bajya muri comment zanjye ngo batangire kwandika ibinyarwanda batangire gushyiraho amadarapo Instagram irabibona igapushinga content yanjye mu Rwanda ntago mbishaka kandi nta bakiriya ufite ntago ari abakiriya abo ntago ari abakiriya aha tuba turi muri business so utambeshye sibyo kuri ubu ngubu umaze gukina nka filime zingahe ntago ndabara pe wenda nagereranya wenda nka 30 se buriya nka 30 filime 30 n'abagabo ariko nyine harimo n'ama collaborations harimo n'abagabo bagiye batandukanye cyangwa umugabo umwe umwashoho kubona ari nka video nk'ebyiri eshatu uramutse ugereranyije umaze gusambana n'abantu bagera kuri bangahe wewe umaze gusambana n'abantu bagera kuri bangahe gasore oya nyine mbwira wowe nkaho urumva wowe uri umukinnyi nibyo bigutunze so turimo turaganira muri kariyeri yawe ntabwo mbara wowe nk'ugereranya nyine nakubwiye no sugo 30 nyine ukuremo 15 ukuremo 15 oya ndi kukubwira kuva none watangira bwa mbere ntabwo mbara gusa ubwo nabari biki ntabwo mbara ariko nyine barimo kabisa mbara cyanaza ariko
niba reko umubiri wakunaniye ngira ngo hari kubivuga mu magambo nibyo bikuryohera kurusha kubikora kuko se ubundi wowe njyewe ndarako ntabwo nakubasha ubu ntabwo wegere ugarama ku mukobwa ukamuheza umwuka oya abakobwa bahera umwuka kubera imibiri y'abagabo nk'iyo yawe iba yarataye umurongo oya urabona ko ntabwo nakubasha ibyo byo ndabikubwire umbasha se kumva ariko si kubera iki abagabo mutiza utambasha ntabwo ufite igitsina nk'icy'abandi bagabo oya njyewe hari video nigeze kwibonera bro yawe nyine ese kuki mwigereranya n'abandi bantu none uko uri kubivuga niko n'abatipe ugenda baga nifitiye ukuntu nimereye umutipe nkamuhereza ibintu yarangiza agatangira kwigereranya ngo n'ibintu yabonye mu mavideo urigereranya wigereranya ibiki ukigereranya n'abandi bantu abagabo waraye kuki mwigereranya n'abandi bantu nabonye ikintu baguteretsemo bro ubwo agafite kawe ntabwo ukizere ntiwizewe nk'umugabo umbaza kuri wowe naremeye pe burya mubuze reka nkubaze je uretse wenda ko ngiye biri kuri video wabibonye aburo utashatse kumbwira ndi kuvuga ngo kuri wowe ho rwose naremeye ndavuga ni kuri Noeline hari no mwana wundi bingoni wa wundi bamwitande wa wundi ishanga urumva mwebwe rwose hari abo mbona nkavuga naho nemeye kabisa ndapasinze kwemera niki ariko ushatse kuvuga rero ko yuko wowe ntacyo washobora muri aho ngaho nta kintu washobora no nari bigerageza ariko ndabizi neza ko ntakubasha umbasha bibiki urumva ntabwo wizeye nk'umuntu uri umugabo nturi umugabo cyangwa uri umva mubwiza ukuri niba ugira ngo ndanakubeshya baza n'abantu barara muri comment ubabaze ngo ese koko namwe ibintu gasuka mvuga murabishyigikiye basa nk'ubabaza rero muri comment ntago rwose kirazira kubaza ndakubaza ngo wowe nk'umugabo ntago wizeye ku bubasha bwawe n'ubushobozi bwawe nakubwiye ngo nta aho ngaho ho naremeye wowe n'umuntu bita nuzuriya ishanga naremeye simuzi rwose ubwo natakaye uwishanga simuzi natakaye ishanga ni umuntu wa mukobwa ukoresheje video bya nuzu bya Heineken wo mu Rwanda uriya naremeye ari wowe hari nuriye naremeye kabisa ese Noeline hari umukobwa uherutse kumamagara ejo bundi agaragara gushaka ngo umufashe ngo kuba ngo nawe yajya gukina mwene ibyo bintu ese ukora sensibilisation zo ko hari abantu ufasha kubajyana muri ibyo bintu nzagufatira amaguru se oya nurumva ngo nawe ngo yabonye ngo ibyo bintu ngo bihemba ngarashaka nawe kuzabikora so nawe uratangaza se ko ufasha abandi bimeze bite social media iri rwose n'ubusa agende akore research nyine areba ibyo ashoboye ibyo akora kera najyaga nkumva baravuga ngo bitwa ngo ba Madonna ngo ba Jennifer Lopez ngo byarabakijije ngo na abantu nyine ngo ebane ngo byakijije burundu kabisa so wowe no Jennifer or Madonna they don't ntago bakora so ntago rero nzi ibyo uri kuvuga ngo ni biki kera narumvise ngo bajyaga ariko hari abantu benshi nyine babikora biri professional nyine ikibazo rero nyine twegergira ngo iwacu turi muri analogue ngira ngo ahari uko numvisha mwayivuga niba ari ukudasohoka igihugu niba ari ukubuguza ufite telefone ka smartphone niba ufite katikino kawe k'ibihumbi 100 gusa ukagura amamega y'ijana ukirwa utuka abantu kuri social media ntabwo ushaka gukoresha iyo smartphone yawe gukora research like noze utegereza ko ngewe narabyutse umunsi umwe ndifata ngeraho ngeze gutya gusa ariko ugira ngo ni buri muntu wese wapfa gutinyuka gufata initiative yo kujya gutereka kabuno muri kamera ya 3D oya yetugisho erega nutangira kugenda arabanza agakamba ni ukuvuga ngo nyine wenda umaze kuba umu expert muri ibyo bintu byo gusambana nyine sibyo oya reka nkubwire je nawe ngo ngende umu expert cyangwa ngo ngiye guteka kabuno kanje muri HD cyangwa muri ukuri kubivuga ikintu cya mbere ni ukubanza ukemera akazi ukora urumva kandi ugakemera nk'akazi ukagafata nk'akazi so ufite murumuna wawe ndangiza iyo wamaze kwemera akazi nta muntu utagurisha umwoyo muri uwo mujyi wa Kigali
cyangwa se mu yindi mijyi yose kuri iyi si. So ikintu nkubwira ni kimwe, niba ugurisha umwoyo waba uw'imbere cyangwa uw'inyuma, waba ugurisha mu mazuru cyangwa ahantu hose ufite umwobo mu kanwa mu mubiri wawe, bifate nk'akazi, ubyemere nk'akazi, werure cyangwa se urorere. Naho ubundi ukuvuga ngo mugani wawe twashyize muri HD, ntabwo twashyize muri HD. Itandukaniro ryanjye riri hagati yanjye n'abandi uzi kandi uzi neza, nuko njyewe Simbi rwose neruye nkavuga ati aka niko kazi nkora. Mugani wawe nk'uko bivuze ahantu mbyishyura umusoro, ubundi nkabaho ubuzima bwanjye ngatuza. Mugani wawe nk'uko bivuze ni ukuvuga ngo ubu ngubu uri mumwe mu bantu batunzwe n'umwoyo. Ubwo nyine byose umwoyo Yesu ni ugutunga, uragutunga, amaguru aragutunga, isura iragutunga, n'amaboko aragutunga. Ikintu cyose ni ukuvuga ngo buri Imana aremye umuntu imuhereza ibikwiye kugira ngo abeho. Ese si nimwe bayihembera nkangahe? Biterwa, biraterwa. Nakubwiye ko biterwa, ntago aruvuga ngo nta giciro gihari kiri fixed. Iminota 30 kabisa barimo baragutata. Ntago amafaranga ari bubasire ukorana n'abakampani. Amafaranga ari mu bundi buryo bugiye butandukanye. Yego. Urumva? Nuvuga ngo none se nkazira sini njya mbona bandikaho ngo re mama wanjye birayi boro nawe ujye ubikina ntabwo ujye uzibona. Mu cyonge izo kategori zirahari, hari kategori action, hari kategori bita bivuga mu Kinyarwanda kwera batadukura. Okay, reka tuvuge wenda hari kategori yo kuvuga ngo umugore wabyaye nyine, wenda nk'umugore nyine ugaragara nkaho umukobwa ugaragara nkaho nyine niyo yaba atarabyaye, ariko hari ukuntu ushobora kuba ukagaragara nyine nkaho ari umuntu ushobora kuba warabyaye, ukuntu ufite wenda nko mu myaka wenda guhera wenda hagati ya 30 na 45, hagati ya 30 na 45. Bagafata n'agatipe kameze nyine gafite ukuntu gasa nk'akana kakiri gatoya ukuntu, uri kubyumva, barangiza bakavuga ngo aka kana na mukasi, urumva nyine na mukasi barobuntu, uri kubyumva, iyo ni kategori. So no kuvuga ngo hari kategori zitandukanye bitewe n'ukuntu umuntu asa, n'ukuntu umuntu ateye, n'ukuntu umuntu agaragara. Nshobora kuba wenda agaragara wowe urabona mbere twe tukuzi imbere ntabwo wagiraga akabuno kangana gutyo, wagiye gukoresha akabuno kubera kugira ngo n'ubundi bajye bagweza rode z'amazi. Ntabwo munzi ngira akabuno kangana gutya, se n'ibyaro utanzi ngiye ntagira ikibuno. Ntabwo cyangana gutyo, akunze kuba gikoresheje. Ngaho rero zana amafoto nta kibuno mfite, uzane naho mfite ikibuno turebe ko ubikomparinga. Wese tukuzi ufite umurwa, zana ifoto nta kibuno mfite, naho ufite ikibuno turebe. Ariko warakoresheje ntiwakoresheje? Koresha iki se? Iki ni ikibuno navanye mu nda ya mama cyanjye, iki ngiki. Nyine wenda nkiyo kugira ngo wenda mushutinge, urumva baba baragupimye kugira ngo bakwakire n'ibiki byose ku munsi wa sene. Baba baragupimye, uripimisha, ni inshingano zawe zo kwipimisha. Ugomba kwipimisha umunsi umwe mbere y'uko shooting. Ugomba kuba ufite test itarengeje iminsi 7. Ni standard ya industry. Ugomba kwipimisha iminsi 7. Reba nkakuru ukuntu dukina filime, sibyo? Bakakubwira twe iyo turimo turakina filime, hari igihe bakubwira ngo cut, mwatangiye action. Ntabwo biba hose wenda batangiye kuguterekamo ibintu bikomeye bakavuga ngo cutting. Birahari, ushobora kubabwira ngo ba stopping. Byagenze gute se? Ni ukuvuga ngo ni filime nk'izindi zose, uretse nyine ko ari ibintu nyine biba biri live, ari ibintu bya nyabyo, ariko nuvuga ngo urabona ibintu biri professional, bafata amaango atandukanye. Ntago ari ibintu bya papa. Ushobora kubona video y'isaha yose, ariko ntago abantu barongana isaha yose badahagarara.
ntago ari kubundi bigenda naturally, ntago ari ibintu kuko n'ubundi naturel hari ibintu bigomba kuba naturel hagati y'abantu babiri. Nuvuga ngo baba bashaka biriya biboro mureba mukareba mukumva ko ari bitangaza. hariya mushutingira haba ari nk'abantu bangahe? Ego gitari cy'abahanga. Sheri ni kuri set, ni nka movie set nk'iyo ariyo yose, ni nkuko nyine wakwinjira in a Hollywood movie set. Hariya haba ari abantu agangarika abantu, haba hari tuvuge wenda biterwa na kampani dukorana nayo na setting yabo ukuntu imeze. Haba hari a videographer, haba hari a sound guy, cyangwa se hari videographer babiri, urumva buri wese shooting. Kuvuga ngo ni ibintu bigiye bitandukanye aho bakubagira nyine. haba hari abantu sheri, haba hari abantu barenze umwe, haba hari abantu wenda barenze tugenda hagati y'abantu 3-5 biraterwa. Nta wundi muntu uza wenda ku ruhande uza wenda aje kwirebera nawe just kuwatchinga. Gute se muba muri kuri set imana ntabwo uvuga ngo muba muri ahantu muri public ntabwo. Oya ndi kuvuga nyine nk'undi muntu wenda wo ku ruhande umujamo wenda cameraman umujamo bazanye umujama we bakaba birebera n'umwana arangiza namwe gukina bagahita bagati nanjye waretse nanjye ngakoraho nyuma ya kamera, out of camera. Bafise nagari bice bigenda noze ku buryo nta n'umuntu urabikubwira nyuma ya kamera ati basi turebe uko tureba tugahunda. nagari ko bigenda. Ni ibintu biri very professional. It's professional set, like uri kuri professional set usinya contract, utanga uburenganzira, ugomba gutanga consent, like you have to verbally give consent. Kavuga ndemeye ngikana amazina yanjye ngakoresha na rubega yanjye, rero mahoresha amazina yanjye ari ku ndangamuntu yanjye bakamfotora, like bagomba no kugufotora ufite ibyangombwa byawe biri hafi y'isura yawe. So ni ibintu biri legit, ni ibintu biri very professional, like ni bakifotorera no mu nyumba k'indani. Ahubwo na kamera ijyamo ngira ngo yagera yahari banayishyiramo ikagerayo igafotora mu bifu. Mu bifu no mu marano hose. Bisaba kugira umutima wallahi. Ibintu byose bisaba umutima nshuti yanjye. None se ugira ngo sawa bashyiramo n'inuza n'ibiti. Uko batabishyira kuri kamera, si uko batabibashyiramo si ibyo biti nayo mashini. None se nko mu kwezi wenda gutyo uvuye ngo shotingamo kandi noneho muri uko kwezi nko ku munsi wa shooting ugahita urwara za gahunda z'abakobwa zisanzwe. Bigenda bite barakomeza ubundi buryo dukoresha. Hari ama eponge yabigenewe dukoresha, yabigenewe dukoresha. Ntabwo bisobanutse. Hari utuboro twabigenewe ukoresha. Tuvuge nk'iyo utava cyane, nk'uri umukobwa utava cyane, njye ntabwo mva cyane. So tuvuge mfite shoot iri very important kuri njyewe ntashaka kuruzinga amafaranga, nkoresha eponge. Hari ama eponge yabigenewe ukoresha like. Hari ama eponge ukoresha yawe yabigenewe. Se nturi kunyumva? Nyine ndi kuvuga none se ubwo ntabwo uhumura nabi. Uhumura nabi se gute? Iyo eponge nyine iragenda nyine igahagarika nta kintu na kimwe kiba gisohoka ni. Kandi nanone ugomba kwita ugomba gufata imiti, ugomba kwitaho. Niba unuka mu bintu uri umunyamwanda. Aha, naho mbaho ubwiza ukuri. Nibwo mise nemera ko indaya nta mutima zigira pe, mama ya mukuka. Kandi ikibazo cyawe ikintu cya mbere kimbabaza se nuko iyo umuntu avuze ngo uri indaya utajya ubyemera. Nasinya nakanye ryari ariko ndi indaya. Nabihakanye ryari ariko ndi indaya. Wowe uri umwuga. Ikibazo rero nuko mufata ibintu ngo uburaya muvuga ngo umuntu ni indaya ukabifata nk'aho ari igisebo. Rero se bari ikintu kikwishyura kikakugaburira ukabaho neza. Nikoze ucyangira iki? Utambeshye se ntabwo wenda ari ukugira ngo wenda ngo wiyemere cyangwa se ugire gute. Utambeshye ibyo bintu hari aho bimaze gukugeza. None se urabona ndi kurara hanze ku mpamvu. Oya, bashobora kubona jewe muri 2019 nza muri Miss Rwanda mani nkababwira ko nagarutse mu Rwanda ruko ari embassy ngaruye mu Rwanda South Africa nayo narahungabanye akuzi ko nikoze
so bivuze ngo ukubwira ko wiyibagije ubuzima bwanjye navuze urabyibagiwe bivuze ngo ubwo buzima nibwo bwatumye bijyamo nawe ntabwo wabigiye bikunze none se ibyo ukora urabikunze ibiki ibyo ukora urabikunze yewe ntakubeshye ibiboro ndabikunda nyine nkunda ukunda umuntu ukunda gushora umunwa byarakunaniye kugenda muri Amerika ubamo ukaba warangiza nk'agashuri nawe ukagenda ukicara muri banki ukaba umukesiyeri ariko uziko umuntu wo muri banki nge namuhemba yiriwe ndakubwira nuvuga ngo ubikora kubera amafaranga uri kubikuramo ibintu byo gukunda no kudakunda ntago it does not matter nge ndabikunda ko nge what you have to do to make money nge umugronome mwiza n'umuhinzi nkaba n'umuhinzi mwiza none ko udafata isuka ngo ujye guhinga agronome oya ntago nabikora ntafite ibikoresho kaburimbo nabugene nta n'izo mbuto zagera mu butaka wawe ufite seeds zirimo nakura muri Vietnam ziteye ubwoba ngiye gukora ikintu wowe izo umva ndakubwiye ngo izo mbuto wazirya ari mbisi ntabwo byagera mu butaka oya seri ntabyo kuvuga ngo gukunda cyangwa kudakunda ngiye nkunda amafaranga ikintu cyonyine ntakora no kwica cyangwa nibe ariko cyakora imbonye ahantu ho gukorobinga nka banki nkarobinga nka biliyoni nk'ebyiri cyangwa 3 z'idolari ariko ngo nta muntu uragutereka rwako njya mbona bagutereka ikintu mu ntuza ngo kigera ngaho gihagame nyine kikunige nsugira ngo burya kunirega ibintu byo kuniga nabyo ni byiza ukuntu bikuniga ariko bikakuniga neza pana kumira ikijumba kikaguheza umwuka hari ukuntu kunigana binigana ukuntu bimeze ukuntu bidateye ikibazo ese buri umusaza wamwohereje nk'akavideo abyakira ngiye mwohereza cyangwa abandi bamwohereza nose baramwohereza kuri telefone atagira baramwohereza bicaye mu kabari bagahita bamwereka akavideo batiri ibisimbi noneho umwatata asigaye afite none se nibwo ntiyakubwiye ntiwamubashije ngutekereza ko umukobwa akora icyo akakubwira ibyo atekereza ko nkora ngo nyine baramwereka none se babuzwa n'iki kumwereka ejo ujya mu Rwanda mwarabonanye reka nta kubonana turabonana tubonanamo ibiki ntabyo kubonana usigaye umutama ariko umutama iki se njyewe ndi nyina ese wabura umuntu wawe yagize mu kangahe wabura umuntu wawe yagize mu kangahe inde murumuna wanjye ubona asa ese ko numva wivugishwa nkaho unzi wowe uzi he ngo murumuna wanjye ye murumuna wanjye nagiyeyo uwe nyine uri kuvuga uwuhe ko numva wivugishwa baba bashaka kwigira nyina nzinda byose muri aka nzinda byose niko barasanze mu rugo kwa Kumayi zaba bajije se nyine babaza aho bari ntese ubwo njye abo hasanze ndabazi ngo ni bande wasanze wowe wishyuraga ishuri se wowe numvaga se ngo wishyuriraga ishuri ninde bizi se wabikubwira uzamubaze neza umusobanuro wo nishyura ishuri ngo ninde kutakigira umutima ra ntukajye ubaza ubusa je kutakigira umutima Noeli niko se ubundi wowe unzi ryari wamaberewe wandawe unzi ryari unzi kuva ingwiki ngiye nkuza ukiri indayi musha noneho kugira ngo ubyumve neza ko nkuza ukiri indayi musha ariko uzi ko ubwo ariko ndajya kukurega kuri RIB uzi ko ubwo iyo mushuri kuvuga uzi imyaka nari mfite mbarara Kumayi imyaka 13 nari ndafite imyaka 13 no weke nose watubiye ko watanye gusambana ryari ibuka neza ibiganiro wagiye ukora watanye gusambana ryari none se aho wowe kuvuga amagambo watangiye gusambana ryari wewe amagambo kakurenga navuze ko navuye mu Rwanda nafite imyaka ingahe nagarutse mu Rwanda nafite imyaka ingahe ndi kukubwira watangiye gusambana ufite imyaka ingahe oya ndi kumva kuvuga ibintu nk'ari wowe wenda warandeze ukuntu wenda hari warandeze twarakuranye twakuriye mu cyaro kimwe twakuriye mu nzi imwe twakuriye twariye bimwe twanyweye bimwe navuze ko navuye mu Rwanda afite imyaka ingahe nagarutse mu Rwanda afite imyaka ingahe reka twumve none se umwana w'imyaka 13 nk'uko bivuga ngo nibwo wavuye kwa Kumayi urukumva ahita atega agahita ajya Tanzania Tanzania kandi je gute mwoka byarana apo uravugishwa wowe uravugishwa ubushaka kugira ngo
ukorere content uvugishwa oya content yo mbana ibonye ibugande naho wakorera ngo uburaya se cyangwa uburaya butangire muri Tanzania ese uburaya waranguze muri Bugande waranguze muri Tanzania waranguze uraza ukavuga ngo ni indaya mu kandi kanya ngo ntago ndi indaya none ngira ngo uri indaya nturi indaya ziba ku myaka 15 waranguze ndakubajije uri indaya narakikugurishije uri indaya nturi indaya uri indaya cyangwa no kunda indaya kuyeho oya rikamubaze nawe uri umugore cyangwa uri umugabo akosisha umva nk'ibintu bumbaza urabona ko nge nari umugabo nyamugo oya subiza urabona uri umugore cyangwa uri umugabo kubera ko iryo bere ryawe banzure bagatuza we cyari ryaronkeje banzure bagatuza narakubwiye ngo banzure bagatuza narakuvuga ngo banzure bagatuza wakabonye agatuza hariya ni sasu warasa gasa nkaho konkeje ibyihe hariya ni sasu warasa nyiricemo wowe reka nkubwire ngo ntago rwose nkwizera ushaka uri umutrani bamwe bita ngo nabatrani niba ari abatreni niba ari abatrani umva nobiri none se iyo murakina zira filime nyine z'ubusambanyi hari n'igihe bakubwira ngo bagerageze no mu wundi mwenge ubushaka amatiku wa mugore we mbarubwiza ukuri barakubwira ngo mugerageze no mu wundi mwenge none se uwo mwenge wundi uri kuvuga hari wabonye kuri platforms zabigenewe none kukubaza wowe nyine nk'umuntu usanzwe n'ubundi uzikira cyangwa se ufite n'izindi uzakina bajya banakubwira ati tugerageze no mu wundi mwenge nta muntu ukubwira icyo gukora sheri so baguterekamo bagutereka binote bahita babigerageza pa oya ukora ibyo ushaka ukora ibyo wahisemo yego n'inyuma naho abishoboye barabikora we ntabwo urabigerageza ntabwo ngiye byakunda ngiye byaranze warabigerageje biranga byaranze nyine warabigerageje biranga oya no mu buzima busanzwe byaranze ese ugira umukunzi sheri ngira amafaranga sheri konte niwo mukunzi wanjye no ariko hari umuntu muri kumwe nawe ngaho arimo kudisturubinga mukuntu nashyize amasupu yanjye muri microwave niyo ndimo ndareba ko aho ugeze uwuhe muntu nta muntu ntawe nahize ngo ni umuntu muri kumwe nawe nyine aho ngaho arimo kudisturubinga akubwira ati gira uve kuri live uze mbe nkukubita ibintu biremereye wakora n'iki ko nabaye isugi ubu ngubu byanze byaranyobeye ahangaha ari utuntu tubudo tujagaraye Imana abazungu narabahazi ariko se wowe uri muri za Burayi nawe urongora iki urongora ziriya nkoko uhora urya urazirya hanyuma ubwo n'amagufa ukaba ariyo ujya bigenda gute ni ukuyoboka akanyamerika abazungu urafata igufa ry'inkoko wamaze kurya hanyuma ukaba ari ryo uterera irinyamerika kandi wasanga utabikora abazungu bahazi ute narabahazi yewe hari igihe njya mbareba nkumva nkatekereza za ngurube z'iwacu twororaga nkavuga ati ariko se ibi ni ibiki we oya hari uwambwiye ego nawe ejo bundi nari nasiritse ejo bundi hari uwantwaye kuri deti arangije arambwira ndamubaza se ufite fetisha arambwira ngo yinga fetisha afite ngo niyo gushyira nutera ku kibuno cyanjye ngo akayirigata nutera ndavuga ati ku mutima ndavuga ati nanjye yanjye ni ugufata uruhu rw'ingurube nkarukaranga ubundi nkarurira ku mugongo wawe narabahazi ariko ngo abagabo b'abazungu ngo hari n'igihe ngo ugira ngo ni umugabo akaza akagutera bisanzwe urukumva ngo noneho ngo byarangiza agahita akubwira ngo nawe ngo umutere intoki oya ahubwo abo ngabo ngiye nibo nkunda baba badashaka imirongorano bamwe ari no kugura n'urukweto rw'5,000 ahubwo ati ngo mukandagire wamukandagira mu kanwa mukandagira mu mutwe mukandagira mu kibuno ugire gute umukandagire wo sheri n'inkweto ndiyakuguriye nk'izihumbi 10 ngo umukandagire heza umukandagire nyine ku mubiri umukandagire
just gukandagira bisanzwe Mm, ibyo kandi ibyo ngibyo ayo ni amafaranga. Uri itandukaniro ry'abirabura n'abakokejani ni iki? Bo hari ibintu bakunda biri very like ibintu bakunda biba biri very specific kandi bakunda abantu bari specific kugira ngo bibakorere. Nabyo biba muri industry nyine n'iyi ngiyi na industry. ngo dufata ngo wamwise umunyamurenge. No si we. Si we si umunyamu. Kandi ubona byaramubabaje. Yaraje ko namwise umunyamu, ntago ari umunyamu. Byanditse aho ngaho ngo wandaya waramumenyereye. None se ahubwo se uwo mugabo ubundi ninde wamuhaye audacity yo kujya amamagara wagira ngo ngiye nawe twarasezeranye? Niko se nyabu ngiye twasezeranye ivanga mutungo risayisiye ku buryo mamagara size umuntu muha, ariko nshobora kuba naramukize kandi narakubajije urambwira ngo nagari wahaye iyo gigera nimero yaje. Uzukuri ikibazo rero ntabwo kumanya kugengira nimero yawe kugira ngo njye gutanga nimero yawe ndayigira ngewe. Naguvuze wowe Jay. Ni kuvuga umuntu ngiye wamuhaye nimero yanjye nshobora kuba muzi kandi naramubajije arambwira ngo nagari wayimuhaye. Kubera ko uwo mugabo naga afite icyubahiro muri we. Ntabwo ushobora gukora iki, ntabwo ushobora kwifata ngo ituhamagara umuntu direct nkamufitanye gahunda. Yabikoze inshuro ya mbere, ya kabiri, ya gatatu ambaza ubusa like what the fuck. Hanyuma kugusubiza birarangiye. Ibyo wita kukubaza ubusa no kukubaza ngo kukubaza ngo ukigurisha ngahe. No, it's not like ntawe turabaza tukumvikana. Tukumvikanye. Si wanyandikiye ngafata igihe cyo kugusubiza. Message nayibonye nk'iminsi nk'ibiri cyangwa itatu ishize. Uyu munsi na decidinze kuyisubiza. Ariko kumanya kuriyemera gasa. Uretse gato maze nkubwire, reka nkubwire. Wafashe igihe kingana gute? Nukubera kugira ntabwo nari ifite uburyo bwo kugira ngo none se nari kugusubiza wowe wavuga ngo tujye live. Ntabwo nari ifite uburyo none se nari kugusubiza ubundi tukaba turi guteretana se muri icyo gihe tutegereje kujya live. Niba nari ifite umwanya cyangwa uburyo bwo kujya live nawe none se nari kugwa bwati mabere. None se kuri ndaya yanjye. Iryo bere ryawe rimeze ko turi konsa uruhinja rwa None se kuri ndaya yanjye bagomba kukwandikira igihe nshakiye. Nanjye musubiza igihe nshakiye. Ariko rero ni byiza ko dusubizanya tukanandikirana igihe dushakiye kandi tukanasubiza igihe dushakiye. Uyu nguyu ari ikibazo cye. Iwe nta nubwo akoresha social media. Wenda ntabwo aruvuga ko wabuze nimero yanjye ushaka wayibona ya WhatsApp. Ushobora kubona nkabona nk'iki nimero cyo muri Amerika kirampamagaye nk'itabo, najya kumva nkumva nigira amabere umpamagaye. Aravuga ngo abikoreye ubwende kugira ngo hashye. Ntabwo yarakomeje. Ubwo rero umunyamurenge ubwo ni we. Abantu bose bamaze kubona faiblesse yawe. Nawe ushuha mu mutwe vuba. Oyaye niba yise umunyamurenge ubwo ni umunyamurenge nyine kuko ngiye ntabwo yigeze mwita umunyamurenge. Icyo ndimo ndakubwira ni kimwe, uyu nguyu nariba raje ngo ashyuye kugira ngo tumuvuge. Reka tukuvuge wawe. Nese yitwa nde basi izina rye? Yitwa Godfather. No izina yoze Godfather ni Godfather wande. Nese abantu bo kuri social media ubundi abantu tuzi amazina yabo ni bande? Neze nturize. Ibyo uri kumamagara. Uretse abandi bantu uzi amazina yabo kuri social media ni bande? Urugero? Kangweze nk'urugero. Ngambwira izina rya Kevin Kade. Ntago muzi uwo mbwira nyine. Ngaho mbwira izina rya Bulldog. Ntago ndizi. Nibyo nkubwira. Nubwo hano ku mihanda izina umuntu yazanye ku mihanda ni naryo tujyana n'ibyo nyine kagahita hasha burundu kigendera. Ubwo se ibyo nazanye ku mihanda ni irihe? Ibyo wazanye ku mihanda witwa Isimbi Noeline kandi ntabwo ariko witwa. Nitwa guki? Ari kazina Komari yambwiye mwana. Ntabwo ari Komari Komari nimba ari Komari. Hari akazina yambwiye katari Noeline bya Isimbi Noeline ni ibintu nyine wizanye ku mihanda kugira ngo tujyanirane nabyo ariko nawe urabizi. Niyo barakwitaga kiragi. Reka. Niyo barakwitaga kiragi, niba ari Toto, sinibuka akazina bakwitaga. Nasi uri kumva ndimo ndadimanga ngaha. Ya, nuko gusa nzi ko ntabwo ariko witwa mu byangombwa byawe.
komeza. ariko nanjye nishimiye kuvugana nawe mwana. Isaha sura ntibihagije isi. Ni sawa. Isaha ibihagije kuba tuvuganye agasaha. Njye sinjya nkunda gukora ibintu birebire cyane cyangwa se kugira gute. Ubwo no kuvuga ngo minota 5 dufite aha ngaha. Aka kanimero kari muri momo abantu bashaka kublessinga bakablessingireho. Mwashize ubuntu bw'umaboro mu babayiro mani mu muri za cyakora umuntu wenyu udatsaba ni dumba ntabwo ndabona asabiriza. Wese gatugire mubwire. Uziko mu kirazira boro zanyu ukajya ko ukabona umuntu araje urikumva bagukubise video bagukubise boro ya OnlyFans ifoto gusa pa ukirimo urascrollinga ku ifoto ugakandaho gutya bagahita bakubwira sasa no kugira ngo gahunda zikomeze neza zinagende neza urikumva ihangana ukoze bagakandi gusa ni dolari rimwe n'amasente angahe urikumva ugahita ushyiraho ubwo rero none se bivuze ko ngiye ntaza ngo nshyiraho amaboro mani yanjye nanjye nsabe nose uyu umunwa wese ndimo ndaguhereza ugira ngo none se amaso ndi kunywa nayaguze ubusa nibyo nyine ndimo ndakubwira niyo mpamvu rero uzabona urapiminze nimero simba nabintetaininze banabahaye content mukagenda mugashyira kuri iki bakabahereza ubwo busensi kuri kare kose zo kutabyemeraga wagicucu nibyo rero nkubwira ati iyo rero urangije nguko ugahita ugutireka kira kanimero ubikora nabikora utabikora nabwo kandi nta kibazo turakomeza tukigenda ikizaho nimero kereka wenda harishyizeho nk'iyo ndakoresha nyishyizeho ntabwo nakiramo message telefone yanjye wowe uzi ibintu wajya bagusaba ariko umuntu ugize akambwira ngo yaguze ngo imashini urumva ngo yaguze ngo imashini idoda ngo ibiki n'ibiki abantu b'amashini adoda bo ni benshi cyane hari n'undi uza akakubwira ngo urabona ngo umwana ngahisa burara none aha ngaha ibintu nk'ibyo ngibyo nanjye ndabibona seri hari nk'abantu hari nabyo buragereze imbere umwereza amafaranga ariko noneho telefone yanjye yarayishyuhije akudisturubinga buri kanya ambwira ngo umwana yaburaye ngo iki n'ibiki nkibaza se niko nk'abana se mugore ufite abana bangahe afite abana 3 umugabo nta mugabo rero abana iyo uryohewe ukaryoherwa uraryoherwa nyine ukaryoherwa uzi naho wabitse ugomba gutwita kuri ibyo mubwira ati rero natwe abantu dora kuri social media gutya undi no uza ari byanyabyo koko utwo duce rero badushyira natwe aha ngaha n'ubundi aha ngaha ahantu mba ndi ntabwo nta kintu mba nayakoresha nuko nguko nyine umuntu akaza agahita kugira ngo ngewe gutya na gutya ukabona nibyo ukahita umushyiriraho ukabona nibyo Amerika ubamo nta welfare baguhereza aho ngaho Amerika nta welfare itanga naya ngaya gutunze ntukajya ubeshya welfare ni ibiki nibyo uzi nawe urabizi ntabyo nzi ibyo ari Amerika nta welfare itanga nta kazi ugira wiri gucuruza umunwa rero namubwire ngewe nicururiza amatiku nta bindi bintu ngira by'ibindi none nyine si ibyo ngibyo vuga ngo rero uracuruza wahita ujyohereza 1,100 aha ngaha nohereza abantu bishwe n'inzara Kigali kandi njye nakubwira kumanya ngo kugira ngo turasaba itubyohereza kandi njye nakubwiraga ngo nibyo nakubwiraga ngo dushyira aha ngaha abantu twentertaininze abantu twaryohereje badushyirireho ngo wese none se bagushyiraho kama ntabwo wama ahubwo wowe nta kintu ikibazo ugira ngo ndakurya ntabwo ndi bukurye cyase ubuzwa n'iki kurya ngo nturimo streaminga ngo no kuri YouTube ntabwo ujya kubimonetizinga gaskwere ntukajya uzana amagaro ugira ngo erega mba nakoze ngiye bundi bikora reka nkubwire Jay ngewe like ntanga like live whatever n'abantu like numva ndi muri mood yo kuvugana nabo ntabwo mba mbiyewe yuko mugenda mukajya kubimonetizinga mugakuramo ubwo bujana bungahe ariko ibyo nta mbere najyaga nkora ama live urukumva isi mbere najyaga nkora ama live nkakora live nyine nkaza nkavuga ubusa abantu bakancuruza bakagira gute ariko ubu naje kumenya ubwenge ariko buretse gato ngiye hari ikintu nshaka kwibariza umuntu w'inshuti yawe bita Dekate twapfuye iki Dekate nta kibazo mufite ikibazo njyango dufitanye beef imaze imyaka itari hasi y'3 Dekate nta muntu bajya bagirana ibibazo ni umuntu uri hambo ni nkanjye nanjye ntabwo uziko noneho ngewe hari igihe ngira n'umuntu ikibazo uziko ngiye n'igihe ngira n'umuntu ikibazo kabyuka mu gitondo nanamwibagiwe ko umuntu anabaho dufitanye ikibazo n'ibiki byose noneho this one has been 3 years and the last time the last time yapost navuga ngo nibyo Dubai si watangaje amakuru ngo nibyo Dubai ako wari wabibye nyine
ibyo ndi kugira ngo menye nibye Dubai niba Dubai icyo ndabizi neza ko Dekate ntabwo ndabyibuka ko mwagiranye icyo kibazo n'ukuri kw'Imana pe ndabizi neza ko atanabyibuka twebwe nta nzigo tugira nta bugome ntaki ndagutwika ngahita niryamira nabyuka mu gitondo nkanabyibuka cyakora buri gegera geba nibaza amafaranga mukura mugo naga cyakora nanjye nshoboye gucuruza umurwa muri ibyo biboro mukora nawe ucuruza ariko bari ikibazo like n'amatiku gusa adasobanuza amatiku yayo ntago asize n'ukuntu nuko nyine atarenga imipaka nta nyine ntange kirenga imipaka nkabona n'amadovize nose iyo mirimo yanyu mugurisha itarenga n'umupaka urumva mukaba muri guprofitinga ku masenta angahe cyangwa se wagira imana bakagufungurira bagufungurira akantu ka disensi ko muri Canada ukuntu urumva otherwise you will not make any money umunwa gatamune rirarangiye wagiye witahashya reka turebe iyo thumbnail ukuntu imeze turebe iyo thumbnail ako se wajya umbwira wakohereza udufoto tuzima ariko sha murigegera mukoresha ibifoto bibi ako ntabwo ubona amafoto meza ngira isi wowe uzazana amafoto yawe uyatunyanyagizeho abayo tuzadukoresha n'ubundi mama ko ntabwo ufite Instagram yanjye why can't you fucking muragenda mugafata ibintu by'ibifoto niba mwabikuye hehe mugafata ibifoto byo kuri 2018 like just use good pictures of me ukiragakene agakire nyine agaturage kiriya yemenye n'akantu gakawe karanukaga oya kari kakira agasugisha ariko abana barakiroboye ndagasa ahe bana abagutera ariko niba ari kutajya ubona iki cyonyine kigora mu mutwe n'uburyo bukivuzemo ndagasa rero kutajya ubona nyine guhora mu mutwe uri ikintu akose buryo umutindarota icyo atariye nisinzi niba ariko babivuga umutindarota ibyo atabonye n'ibiki none uburyo bukivuzemo babinteye ubwoba nuko ntacyo ujya ubona anyway guys abantu batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu batuye muri Europe Canada mushaka gukorera amafaranga kuyitwa Travorium reka bayi ndagiye njewe muze kuza kunyandikira kuri nimero kuri WhatsApp wowe iki uretse gato gusomera ikintu hano umuntu yanditse Andrew record ngahide ntari ibintu yanditse ngo yanditse ibiki yego yanditse ngo byo kugira ngo mufashe ngo nazajye gukina ibyo bintu ni bwabo kobwa muri aho ngaho so iyo ni nimero yanjye ya WhatsApp umuntu wari wese ushaka kumakinga amafaranga online ariko muri ibyo bihugu navuze aze kuza kunyandikira inbox tuvugane ubundi mufashe ababeshya agasuka arababeshya mureke n'ababeshya byenda gake dore umwana musa ariko buriya disi buri muntu arimenya bambi ninde